cyondo koko ukagenda nuze ari kugenda ibiki ari kugenda mu mazi Bukamana nawe inda yamubyaye rero ubu rero ngo nanjye abansigiye umuntu nganyite siri nk'ibigabo ubundi wowe watinze hehe agutinda mu kuzimu we nyagutinda mu mwobo we icyondo wa musaza warabizi ngaho nyihererezwa hano uva n'umunwa aho ngaho uzi ko wagira ngo ntabwo uri umukobwa ntayo uza nkwifurijwe gutwita muko ntayo nkwifurijwe gutwita uzo ukuntu bimera ariko we nwita se wimagarara hejuru icara aho ngaho rero wimagarara hejuru icara hasi ariko nagoro umwana wanjye ari kumva kuka kakondo nkumva saza byo umugabo wakagushakira umukozi ngende umukozi wawe rero natwitiye amaraso y'abantu bafite ikintu bafana n'umugabo wanjye apana kumbwira ngo umukozi nunagenda hazaze muri umuntu wawe mutoya cyangwa umugabo wawe mubwira cyangwa umugabo wanjye mubwira ageze uzamubwira ageze yicara hano yirwa bimburi simwe mutuma umuntu atwitira ibintu bidashoboka simwe mutera inda zituma umuntu atwitira ibintu bidashoboka sawa nyine urwo ruzingo rwawe ubundi ruzavamo ariko ari gukina maze numva ngaho se washyizeho umutwe ukumva kumvirije ari cyangwa wumvire ntuzi umva n'iki kibazo nakirambuye genza n'umupira w'umugabo wanjye ni nkumbi ndumva nkumbi icyo cy'umugabo wanjye nawe ukomeza kuntumuza nkumva umupira genza n'iri mupira ndashaka kumva icyo cy'umugabo wanjye mbabarira zibona